Chita Magic. No munsi hari umuntu twavuganye ntabwo ndi bumuvuge ariko yari umuntu ukomeye kandi umuntu ubona yuko afite opportunities nziza hano hanze afite n'ikintu yakugezaho nk'umwana mutoya hanyuma turavugana numvaga ko ngiye muri office of course kuko n'undi abantu twari turi kujya kuko turi muri sunset mvuga icyo kintu cya mbere cyambabaje mu buzima naranarize muri sunset manje yashatse gukora ibintu bitari byiza muri sunset none yashatse gukwiciramo yashatse kukugira gute kwa kwa kundi nyine umuntu ni mukuru urumva wari umwana uri gusaba akazi we ashaka ni nko kugusoma to ku ngufu kwa kundi umuntu ashaka nko gushaka kugufata ku ngufu biba nka fight nyine biba ngombwa ko nungurwa no kumvana Allia cool numva abantu ba stari twa dufite mu Rwanda arampamagara ati yaragwamagaye kuri yarampamagaye oya twicaye eh mwicaye ira arambira ati giye nagukunze wambaye neza cyane numva cyangwa bashije mujye muri mwaganiriye mbere wumvaga harimo kuba yagusambaje cyangwa wenda ngo do ntago Magic. Nakusuje kandi nkwifurije ibihe byiza uri kureba Chita Magic. Nizere ko umerewe neza, nizere ko uri hose kuri isi umerewe neza, nizere ko wagize intangiriro nziza z'iki cyumweru twatangiye, nizere ko aho uri hose kuri isi ubuzima urimo cyangwa se ibyo ukora biri kugenda neza, niba bitari muri condition nziza ubiture Imana haba mu isengesho ndetse ukore cyane kugira ngo ubigereho. Chita Magic TV uyu munsi giye kuganira n'umukobwa mwiza muri kureba hangaha umukobwa umukobwa udasanzwe umeze neza mucyo meze neza cyane Chita urasa bidasanzwe urakoze cyane umunyarwanda kazi wundi n'uyu nguyu wamubonye nibyo nibyo cyane iyo bavuze umunyarwanda kazi cyane cyane nk'abakobwa ni iki uhita utekereza yujuje kavuga uti ndiwe iyo bavuze umunyarwanda kazi kuri njyewe numva ahantu hose uhereye wenda ku bintu nari nambaye njya muri Bianca fashion nimba bavuze ngo kuvuga ngo wabaye umunyarwanda kazi ugeze kwa Bianca nsanzwe ndi umunyarwanda kazi imbere yaho nsanzwe ndiwo wuzuye nkurikije discipline yanjye nyitwaje yanjye ya buri munsi uko mvugana n'abantu oya no uko mvugana n'abantu abantu tuvugana bo barabizi abo tuganira abo twirirwana barabizi ndi umunyarwanda kazi arakoze cyane ndi bajya bavuga ngo umuntu atatse ubunyenyeri ni ibingibi yego bibaze ko ntatse ubunyenyeri ndiko ni inyenyeri nyinshi uruhanga rwawe umeze neza ariko umeze neza cyane urukiri kutubwira ibyo wujuje nk'umunyarwanda kazi umunyarwanda kazi ndiwe wuzuye neza mu buzima busanzwe haba mu rugo haba mu nshuti mu nzira aho ngenda hose ndi umunyarwanda kazi wuzuye noneho kubemeza neza kubibemeza igihugu cyanjye rwose ibendera ry'u Rwanda umuhondo mwibutsa ko yari n'itariki
ikomeye cyane mu buzima bwacu nk'abanyarwanda n'ababyeyi bacu. Ku itariki rya Bianca Fashion Hub yabaye ku itariki 20 n'eshatu isabukuru nziza ya Kagame. Ku munsi w'isabukuru ya Perezida Kagame userukana umwambaro nk'uyu, wabitekereje gute muri iriya event? Ni wowe wenyine waserutse wambaye ibendera ry'u Rwanda na makeup ufite niyo turi kureba ubu ngubu hano, useruka nk'umunyarwanda kazi ibendera ry'igihugu amabara y'igihugu, wabitewe n'iki? Ni ukuvuga ngo njye numva bakora advertisement ko hazaba ikirori cya Bianca, narabitekereje natekereje kujyayo, numva nshaka kujyayo mvugana n'ababyeyi barabyemera, kuko ikintu cya mbere kinadutera imbaraga mu buzima busanzwe no mu muco wa Kinyarwanda, umunyarwandakazi w'umukobwa agomba gukora ikintu yaherewe uburenganzira n'ababyeyi. Umubyeyi amaze kubyemera yarambajije se umubyeyi ni papa mama mama ni ubyumva cyane kuko ni umudesigner nawe. Amajije kubyemera arambaze se urumva wazambara iki, ndamubwira ati mpeza ikayi na biki. Uko natekerezaga ikintu nakambara ni gutya nabishushanyije, nuko nabimweretse ariko mubishushanyije. Hanyuma arambwira ngo ibi ngibi biroroshye cyane nta kibazo, rero nza kubihindura. Nyuma nahinduye amabara, ibya mbere natekereje by'umukara ariko nibutse ko n'ubundi kuri iriya tariki isabukuru nziza ya Perezida w'u Rwanda biba ngombwa ko mpindura amabara. Wow, ongera uhaguruka abantu barebe ukuntu bimeze. Anisiti nohere ku kirenge, ongera uhindukire turebe na ongera wicare. Iyi stile ntabwo isanzwe kabisa. Koga mwaramubonye ukuntu yaserutse muri Bianca Fashion Hub, hanyuma ni nabwo bwa mbere ukoze ikiganiro, bwa mbere ukoze interview, ubwira abantu bari kukureba, Tania cyangwa Mucyo cyangwa Giselle, ibwira abantu mu buryo burambuye nk'umukobwa kugira ngo bakumenye birambuye. Murakoze cyane, nitwa Mucyo Giselle, ariko abantu benshi kuri social media, Instagram n'izindi nkoresha banyita Tanishu 14. Tanishu? Yego. 14, ufite imyaka 14. Abantu bose bambwira ko ndi mutoya, nsa nk'umuntu uri mutoya, so banyitirira imyaka 14, ariko impamvu niyise Tanishu 14 ni uko mvuka ku itariki 14 z'ukwa gatatu. Hanyuma iyo shu ni boyfriend wawe wayishyizemo mu mazina, kuko ngiye mu mazina nkuziho nkuzi nka Tania gusa. Ni ukuvuga ngo byari Tania, ariko numva iyo tugeze hanze byari by'iki gihe ushaka gutwika mpita mbihindura gutyo. Kariya kashu ni boyfriend wawe wakazanyemo? Oya, ntabwo ari boyfriend, ni njye wakishyiriyeho. Tanishu 14. Okay. Ufuka mu muryango w'abana banga, ibwira abantu za detaye ku buryo umuntu ukubonye bwa mbere. Nk'uko nari mbikubwiye, nitwa Mucyo Giselle, ku mbuga nitwa Tanishu 14. Ku mbuga nkoranyambaga nitwa Tanishu 14. Hanyuma nkaba mvuka mu muryango w'abana bane, abahungu babiri n'abakobwa babiri, nkaba ndi wa gatatu. Ikindi mfite ababyeyi bombi, nkaba nkunda abantu, nkunda inshuti zanjye, ndazishimira n'inshuti zanjye zose zamfashije kugira ngo ngende, zampaye icyizere cya mbere, ni motivasiyo ya mbere yo gushimira ababyeyi. Ni byinshi cyane. Harya mama yababyaye muri abakobwa gusa? Oya, abakobwa babiri n'abahungu babiri. Hari uwo nzi uba Montreal, harya ni Montreal cyangwa ni Quebec? Aba Montreal ubu ngubu. Okay, tumuvuge. Tumusuhuje sista mukuru wa Tania, yitwa Aline Iradukunda, harya yitwa Iradukunda? Yitwa Iradukunda, ari nawe muntu wa mbere support ya mbere. Namubwiye ko ari umufana wawe. Ni umufana wanjye, support ya mbere, ndamushimira cyane. Turamusuhuje Aline, ari muri Canada mu mujyi wa Quebec, ni inshuti, ni grand sœur wa Tania. Hanyuma rero byaje gute iyi fashion cyangwa gutyo ugaragara, ni ibintu byaje gute, ni ibintu watangiye ryari? Sinavuga ngo
ako navuga ko kuva kera nkiri umwana kera nkiga muri premiere ndabyibuka nigaga mu wa gatanu gutyo nibwo nabitangiye ariko nabikoraga ku ishuri kwa kundi ku ishuri aba hari premiere nayize muri Uganda eh ari naho natangiriye fashion nakoraga fashion ku ishuri fatanya n'abandi bana tukabyina traditionnel tugaserukira igihugu cyacu cy'u Rwanda ariko turi Uganda nyine tukabyina traditionnel tugakora na fashion ariko tukayikora kwa kundi dufata nk'amakoma cyangwa ibyatsi tukabikoramo nk'umwenda akavamo nk'umwenda nabyo ndabizi kubikora eh niho nabitangiriye ndakomeza mu Rwanda wagezeyo ryari muri Uganda nagezeyo aba nibwo ku mwaka neza ariko nigaga mu wa kane primaire eh ubwo ni muri 90 na kangahe duze kubeshya abantu abazi ngo siribuka neza muri 90 na kangahe ariko nigaga mu wa kane primaire mu wa kane primaire eh ubwo ufite imyaka ingahe ubu ngobo Mungu mfite imyaka ndi muri 20s magic. Muri 20s. Ndi muri 20s. Okay. Ariyo tubwiye ko ugira isabukuru mu kwa gatatu. Mu kwa gatatu. Ubu ngo 23 yaruzuye. Cyane. Ubwo abantu se bumva ko wavutse. Ubwo barata banyemajina mu wa kane primaire iyo za 90s ubwo nyine. Byatsobe niki kugira ngo ukomereze primaire muri Uganda. Uri waratangira amashuri mu Rwanda ni naho wavukiye n'abavandimwe bawe ubugeze muri Uganda. Uhiga imyaka ingahe? Nahize mu wa kane primaire, mu wa gatanu, mu wa gatandatu, mu wa karindwi no mu wa mbere secondaire. Nukuvuga ngo muri Uganda no mu wa mbere secondaire. Muri Uganda bo bakora exeta nago bakora exeta mu wa gatandatu hano mu Rwanda dukora exeta tugeze mu wa gatandatu primaire so muri Uganda bo bakora exeta bageze muri P7 mu karindwi eh yuvuye P7 nibwo ujya mu wa mbere secondaire hanyuma waje kugaruka mu Rwanda ryari naje kugaruka mu Rwanda nje mu wa kabiri secondaire 2011 eh nibyo ubwo nibyo nukubera ko Aline nawe aricyo gihe numva nawe yaje mu Rwanda ahita akomereza muri we yarageze mu wa gatatu imbere yawe hanyuma rero fashion nk'ibintu wari watangiye nk'umwuga biza kugera igihe birakomera biba umwuga kuri wowe ni ryari inzozi zawe wazikabije ntago navuga ngo nigeze nzikabya kubera ko ababyeyi banjye ni abantu bakunda umuntu umwana wiga umwana ukunda ishuri kandi buriya biba byiza iyo umenye ikintu umubyeyi wawe akunda ukamushimisha kugira ngo nawe wenda bya bindi uzaba ukeneye byagushimisha nubibabwira bazabashe kubyumva uko wagaragaye muri Bianca Fashion Hub rero byishimiwe na benshi by'umwihariko harimo n'abanyamakuru nk'uwitwa fata ku mavuta yagutanzeho example ko warabonye video wishimiye uburyo waserutse nk'ikinyugunyugu mu mugongo ariko nanone ugaragaza umuco nyarwanda abantu benshi bishimiye uko wagaragaye wowe wabyakiriye gute rero natubwire n'abo byagutunguye reaction bagize Okay nubwa mbere nari ngiye kuri red carpet nkuko bari babimbajije ariko no kuba nta muntu twari tuziranye hariya ni ibintu byaranshimishije cyane mbese nge expectations zanjye ntago ibyo natekerezaga nateganyaga ntago byari ibintu navuga biri hejuru cyane nge numvaga ngomba nshaka kugenda nambaye neza nganserukira u Rwanda nambaye neza kandi abantu bakaza kubikunda nizo navuga nicyo kintu nizo expectations nari mfite kandi nabashije kuzigeraho MC Buryohe yarambiye ngo wambaye neza cyane nabanje kubibwirwa n'umu nimba ari bodyguard sinzi ya bouncer niwe wabimbwiye bwa mbere arananshyigikira cyane ndamubwira turakoze MC Buryo harabimbwira Tracy arabimbwira Tracy Agasaro nungurwa no kumvana Allia cool numva abantu bo stari tuba dufite mu Rwanda arampamagara ati yaraguhamagaye kuri yaramamagaye oya twicaye mwicaye
ati sharing ngwino ubwire ndaza nyine ndamusuhuza arambira ngo bite ni byiza mbaze zina ndari mubwira arambira ati giye nagukunze wambaye neza cyane mbabarira twifate selfie tavuga na kibazo ariko nari nishimye cyane naramukunze namukunze ukuntu yanyishimiye abantu bose bari benshi aba uriya munsi bose bambwira ngo banyifotorezeho ndavuga ntago bishoboka bakifotorejeho nibande MC buryohe Tracy n'abari bari babaye Kigali wase aba protokole ukajya ambwira ati ngwino twifotozanye hari wanti wari wambaye ikanzu y'umweru y'amababa y'umweru y'abageni nawe yansabye ifoto narabikunze kubona abantu bose Bianca we Bianca nawe twafashe ifoto ariko ubwo sindayibona baze kuyima ifoto yanjye na Bianca hanyuma rero nyuma ya event mu rugo bakiriye gute iby'umukobwa yakoze televiziyo zari zihari YouTube channels zari zihari ku bwinshi reaction yabaye kuri wowe ni ukuvuga ngo njyewe nari nishimye nishimye cyane byandenze ndataha mu rugo nita ndyama urumva njye nasanze ababyeyi batarata ngera mu rugo mpita ndyama noneho ahubwo bo batashye batunguwe n'ukuntu mubwire wa mwana byuke nari nafunze kubera iki barampamagara sinabumvishe babimbwiye mu gitondo baravuga se umwana wacu yabaye iki cyangwa urumva nabyo nari nzi narabyutse mu gitondo bose batinye no kumvugisha ndabavugisha njyewe hashize nk'iminota nkajya mbona message abantu bose banyandikiye amavideo ahantu hose uwo munsi wari wandiye sine nanakuriye sine hanyuma ndabyereka mama arishima arambwira uti bakubwiye gute byageze gute nyine ndamubwira ukuntu ibintu byose byari bimeze arishima na bucura wacu nawe yarishimye na papa gitonda akajya ambwira ati amafaranga ari nabwo se ayo mafaranga papa se ni amafaranga wazanye nabwo ati ntago nayazanye ariko muri rusange barishimye cyane nanjye narishimye uti byari byishimo bikomeye cyane mu rugo hanyuma taniya hanze y'ubuzima bwa fashion cyangwa industry y'imideri cyangwa se na modeling muri rusange taniya akora iki Tanya hanze mu buzima busanzwe nkunda abantu nkunda inshuti nkunda kuba ndi hafi y'abantu bankunze banyeretse ko bankunze ariko byanyabya pana babandi babatubeshye hanyuma nkaba nkunda umuziki cyane nkunda music mbese nkunda industry ya entertainment okay uti hanze ya entertainment nta kazi kadasanzwe kandi ugira hanze ya entertainment nta kazi kadasanzwe kandi mfite kuko kuri umukobwa wize se harya amashuri wayagejeje mu kangahe narasoje mu kabiri university nize muri Akila Davis College Akila campus niho nasoreje Akila ubwo iba ari intuzo ya mbere Akila ari A1 cyangwa ni A0 kuko nabonye mwiga imyaka ibiri wize ibijyanye n'iki muri kaminuza nize ibyo bita hospitality management and tourism TTM nibyo nibyo gutya ubwo tubivuze ubwo ni TMT barabyita TTM ariko wowe ni TMT kuko ni hospitality HM. Yeah. Okay. Hanyuma rero akazi. Bigenda bite? Handi bakubwa ko mbona bava mu by'ubukerarugendo bagashinga za business cyangwa bakajya mu byo bakoramo birimo ibyo mu maparike n'ibindi bitandukanye. Wowe bigenda bite? Okay. Nanjye njyewe nizera. Ndiyizera. Nizera ubumenyi nahawe na Davis College Akila campus mbashimira cyane kuko bari mu bantu bampaye ubumenyi bwiza bwo kuba confident kumva ko nshoboye kandi koko ndashoboye kuba narabona akazi ubu ngubu si ukwenda nakabuze ariko karahari ako wenda ibintu nsabwa ntabwo nagapinze ahubwo ibintu nsabwa ntabwo ibintu usabwa bimeze gute ntabwo ubu ngubu biramera neza ariko mu minsi iri imbere ndaba ngafite nguke
ndagafite ndikwamamariza igihugu cyanjye ndagafite uri mu nshingano akanagaragaza n'inshingano nk'umunyarwanda mu nshingano nk'umunyarwanda kazi Rwanda wese n'undi asabwa gukunda igihugu kandi bibirimo patriotism cyane ko n'undi kwezi kwa 10 no kwezi n'undi ko gukunda igihugu hano mu Rwanda no hanze aho uri hanze uri umunyarwanda ukimakaza ubunyarwanda ukimakaza kandi umunyarwanda uje umenya ko uri guharanira kwimana u Rwanda uti ari byo uhura nabyo cyangwa ibyo bakwaka ukaba disqualified mu kazi ni ibiki hari ko muri qualification bintu bisabwa kugira umuntu yinjire mu kazi abarimo diplome harimo certificat zaho wakoze cyangwa ni wenda recommendation letters z'abantu bagukoresheje bakuza utuntu donkutwo ngutwo tw'amashuri ntabyo ufite ibyo byose ndabifite ariko hari gihe ugera nk'ahantu bikaba ngombwa ko batari bugusaba ibyo ngibyo ahubwo bakagusaba guta indangagaciro zawe nk'umunyarwanda gute nk'umunyarwanda kazi ukaba wenda wasabwa nko kuba waryamana n'umuntu kugira ngo ubone ako kazi kandi tuzi neza ko ibyo ngibyo mu muco wa kinyarwanda ntabwo ibyo ngibyo byemewe okay hanyuma ubwo ngubwo uti bijya bikubaho ari nabyo bituma uyu munsi uri umukobwa arangije kaminuza ariko akaba atarabona akazi ujyamo iyo bikubayeho rero biheruka kukubaho ryari magic banza bimbaho buri munsi kuko njye nkunda gukora applications zantu atandukanye bagusaba ruswa y'igitsina buri ntabwo wenda babinsaba buri munsi ariko nyine nubundi uburyo babikubwiramo ntago wajya n'impapuro zawe documents zawe ngo bakubwire ngo ibyo hari uburyo munde babikubwiramo ariko nkanjye nk'umuntu mukuru hari ibisubizo bindi njyambahanye nk'inshuro utazigera bibagirwa kuva waba wowe byari byagenze gute mese yari ku isabukuru yanjye n'umunsi numva banshimishije cyane kwera nk'uko nabikubwiye nge nkundi inshuti none nimubajije umunsi utazibagira yibagirwa mu mateka y'ibintu nk'ibyo ngibyo agiye gusaba akazi business cyangwa company ikomeye ugezeyo bossi cyangwa manager donc iyo utazigera yibagirwa muri ibyo bihe igihe ntazigera nibagirwa n'umunsi hari umuntu twavuganye ntabwo ndi bumuvuge ariko yari umuntu ukomeye kandi umuntu ubona yuko afite opportunities nziza hano hanze afite n'ikintu yakugezaho nk'umwana mutoya hanyuma turavugana numvaga ko ngiye muri office of course kuko n'undi ahantu twari turi kujya kuko turi muri essentiel mvuga icyo kintu cya mbere cyambabaje mu buzima naranarize muri essentiel imana cita bigenda bite yashatse gukora ibintu bitari byiza muri essentiel nono yashatse gukwiciramo yashatse kukugira gute kwa kundi nyine umuntu ni mukuru urumva wari umwana uri gusaba akazi umuntu arakubwiye tugende muri office wenda umwereke documents ufite aho hasi hanyuma we ashaka ni nko kugusoma tu ku ngufu kwa kundi umuntu ashobora nko gushaka kugufata ku ngufu biba nka fight nyine biba ngombwa ko dusa nk'abarwanamo hanyuma sinzi ukuntu nakanze handi kugira ngo essentiel ihagarare Imana iramfasha irahagarara mpita nsohoka ndamusigamo ndagenda nicyo kintu nzi numva cyangwa bashitse mu buryo mwari mwaganiriye mbere wumvaga harimo kuba yagusambajya cyangwa wenda ngo ntabwo urumva nago ibyo ngibyo yigeze abinyirika nanjye byarantunguye ko umuntu ashobora gukora ibyo bintu byibuze ari ibintu mwavuganye byanakumvikana ariko that was harassment ariko I didn't want to expose him naramubabariye ndabyoreje uti bose yashatse kugufata ku ngufu ashaka kugusomera muri ascenseur uzi ko wenda mugiye muri office cyangwa uburyo bwo kugira ngo za documents wazanye udepose uwubona ari ibindi
nta nubwo ari n'inshuro ya mbere byari bikubayeho sinawe umukobwa nyine byari bibayeho niki kigufasha rero hari uwo wenda bibaho akavuga toke nkeneye donc kujya mu kazi ngakora icyo nsabwa cyose ndagikora niki kigutera imbaraga cyangwa gituma udakora ibintu nk'ibyo ngibyo ikintu cy'ambere kinera imbaraga nuko numva ko nshoboye numva ko nshoboye mfite imbaraga nshobora no gukora ibindi bintu byanjye ku giti cyanjye wenda ubu ngubu I don't have capital wenda kuba natangira ngo mbe nakora ibyanjye ako numva ko ahubwo ari byo byambera byiza nko z'ibyanjye kurutwa najya mpura n'ibyo bibazo byose Okay, uti cyambere nuko ukeneye kuzagira igishoro cyawe. Hari abakobwa rero bemera ibyo wowe wanga cyangwa wanze. Kabona mu bossi arashaka ko baryamana, hari nawo bossi berura bakabivuga. Umukobwa rero bemera ibyo bintu bikaba. Niki wamuvugaho? Je buriya mu busanzwe ntawunda kujajinga abantu. Gusa ntago ari inama nziza namugira si mujajinze ako ntago ari inama nziza namugira cyo namubwira cyo nuko sinze nuko ushaka ubundi buryo yakoreshamo ku buryo abona amafaranga agakora ibye cyangwa agakora ibintu binyuze mu mucyo ubona akazi hari n'igihe usanga ibyo bintu wabikoze ariko na kakazi kakabura cyo kibabaje cyase uko bikora wagereyo na kakazi kakakunanira kandi deja witesheje agaciro ntago ari inama nziza namugira hanyuma rero abakobwa benshi bumva ko kugera ku nzozi zabo bigoye bitanyuze muri izo nzira hari n'abicuruza hanze ahangaha hari abakora donc business yo kwitwara muri ubwo buryo byo ubifata gute nk'umukobwa ukiri muto ntago mbizi koko ngiye ntabikora ntago mbizi ariko nimba ari ababikora buriya bafite impamvu zabo nziza ntago zishobora kuba ari nziza ariko ntago ngiye kuri njye ku giti cyanjye ibyo ngibyo sinzigera mbikora nubwo nabikora Okay, ni byiza cyane. Iyo rero urebye urugendo abakobwa banyuramo kugira ngo batere imbere. Harimo inzira z'inzitane, harimo izoroshye donc n'uruvangitirane ni byinshi. Muri generation turimo tubona umubare munini w'abakobwa biyambika ubusa ku mbuga nkoranyambaga ndetse cyane cyane no mu birori bihuza uruhamu ugasanga hari abantu bambaye mu buryo batikwije harimo n'ababyeyi ubifata gute? Bon ukuntu njye mbifata ntekereza ko buri muntu akunda ibintu bitandukanye buri wese akunda ibintu bitandukanye hari umuntu wikundira kwambara babyita kudripinga ariko wenda bisa nk'aho ari ubusa nyine wenda mu muco wacu wa kinyarwanda ntago tubyemera ako hari abantu babikunda gutyo yumva yakiyambarira ubusa kandi akumva nta kibazo afite ameze neza mu muco wa kinyarwanda biragitwaye sinabyiza nk'uko Maria Yohana harya nk'uko yarabitubwiye ntago mu muco wa kinyarwanda tubyemera ariko umuntu nimba yumva ari comfortable yo kuba yabyambara njyewe kubera ukuntu nkunda fashion kandi fashion ibamo ibintu bitandukanye fashion igira style zitandukanye ahisemo fashion yo kujya yambarira ubusa ubusa nayo ni fashion Naye ni fashion ko ngiye kubera mbikurikirana cyane ndabibona no ku zindi fashion gusa wenda bigiye nko kwamamariza igihugu cyangwa kujya ku nshingano zacu nk'abanyarwanda representing wenda nk'ahantu ntago namugira inama yo kujyayo yambaye ubusa ko hari uwo nabonye wari wambaye nk'idrapo ry'u Rwanda ari wonyine mwambaro yambaye ahandi ubona habira nabyo no kubranding igihugu yari yambaye gutya urabona nk'uyu numwitero yari wambaye wonyine ibyo ngibyo ni amahano yakoze amahano yitwa Tania Mucyo cyangwa Giselle niwe turi kuganira mwaramubonye kuyaserutse muri Bianca Fashion Hub no mu fashion model kuri Instagram yitwa Tania Shoe 14 mushobora kugenda mugacekinga Instagram page ye mukamuha ibitekerezo cyangwa se mukamusupportinga mu byo akora harimo n'andi mafoto atandukanye
ye mu bihe bitandukanye. Hanyuma Tania, turi gusoza ikiganiro, ni iki wabwira umuntu uri kukureba kuri Cheetah Magic? Ikintu nabwira buri muntu wese uri kundeba, ndahera ku bafana banjye, ku nshuti zanjye ndamba mbafite. Ndabashimira cyane kandi ndabakunda, ndashimira famiye yanjye igikomeza kumba hafi. Buri muntu wese uri kundeba, haba ku muntu ukeneye kwamamaza ibikorwa byiwe bitandukanye, ndahari nagufasha, wanyegera. Nkuko nababwiye, nitwa Tanisha 14 kuri Instagram, na nimero yanjye Cheetah ubwo zayibaha. Ku bakeneye gukora marketing nabafasha. Nimero ni 0785443. Abakeneye abamodo, nababera umumodo mwiza, nababera umubrand ambassador mwiza, nabakorera marketing ku bintu byose byinshi cyane. Nabakorera kuri reception, nabakorera protocole nziza, nababera n'umudesigner mwiza. Wow. Yitwa Tania Mucyo, mukurikirizo social media cyangwa nimero ye kugira ngo mumuvugishe, mwifurije amahirwe masa, ibyo wifuza kugeraho byose Imana izabigufashamo. Urakoze cyane. Magic.